Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Ikiganiro kiracyakomeza cy'uburyo Yezu Kristo avuga, uburyo aganiriza buri wese nk'umubyeyi uganira n'umwana we, cyangwa se nk'umukunzi uganira n'umukunzi we. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo aganiriza umuntu nk'abakundana. Bijya bibaho ko Nyagasani Yezu aza akagusanga nk'umukunzi nyine akakuganiriza. Wenda hari ubwo abantu benshi banabibamo, wenda ntibanabimenye, ariko ubu uyu munsi nitubiganiraho buri wese araza gusobanukirwa uburyo Nyagasani Yezu ajya aza akamusanga akamuganiriza nk'umukunzi we. Muvandimwe wanjye nkunda, icyo utagomba kwirengagiza cyangwa se kwibagirwa ni uko Yezu agukunda. Kuva gukunda rero akora ibishoboka byose kugira ngo akomeze urukundo rwanyu wowe nawe. Hanyuma rero nanjye akambwira ati genda umusobanuririre uriya mwana wanjye ashobora kuba hari ubwo ari kwibagirwa, umumbwirire amakuru y'ibyo njye nawe turimo. Muvandimwe wanjye nkunda rero, ntabwo naje nzanye amakuru mashya, ahubwo nje kukwibutsa ayo usanzwe ubanamo n'umukunzi wawe. Gira amahoro rero, ndakwifuriza gukomeza kubagarira urukundo rwawe na sheri wawe ariwe Yezu, nanjye nkaba nje kugira ngo ngufashe kurushaho kumukunda ndetse no kumukebuka mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ndi umumararungu Marie Louise, kandi n'ukuri twese hamwe Yezu Kristo aradukunda, tuzanamusanga mu ijuru. Humura, aho tujya harahari kandi udukunda aradutegereje. N'ukuri humura. Nta nshuti nziza nka Yezu kuko akiranuka. Yasezeranyije abamwiringira ko batazakorwa n'isoni, ko azahora batabara kandi akabarengera muri byose. Iyo umaze kwemera ko Yezu agenga ibitekerezo byawe, ni nawe ufata ibyemezo mu kigwi cyawe. Ni ukuvuga ko hagati yawe nawe haba umubano ukomeye w'urukundo. Kandi wibuke ko yivugiye ati, "Unkunda agira uko mubwira." Data aramukunda nanjye nkamukunda, tukaziwe tugaturiwe ubutahatirimuka. Ibanga ryo kubana nabo ubudahwema ni ukubemerera bagatura mu mutima wawe, ukareka ubutatu butagatifu bukahafata ikibanza gikomeye, akaba ari bo bagenga imibereho yawe. Ndagira ngo mbabwire ko Yezu azi kuganira ndetse no gutera ibiparu bishekeje nk'inshuti. Icyo atakubwira ni ikibi, ahubwo arakikurinda, ariko ahandi akakubanira nk'inshuti magara, inshuti musangira byose, ari ibiryoshye n'ibibishye, kandi byageraho rukomeye ikaguheka byaba ngombwa ko hagwa igitambo ikitanga. Uwo ni Yezu nshuti magara. Haleluya. Yezu ni inshuti yawe, Yezu ni inshuti yanjye, kandi yatubereye inshuti magara koko. Haleluya. Muvandimwe, waramubonye gutabara, waramubonye kurengera. Nawe ubwawe urabihamya ko atari ukubera yuko wabaye intungane mwagendanye, ahubwo ni kubw'impuhwe ze yakurinze. Haleluya. Kubwo rero yakurinze ku bushake bwe, ni ukuri nawe ujye umwemerera akomeze abe umwami w'ubuzima bwawe. Araganira rero Yezu. Araganira cyane agatera ibiparu ndetse ukanaseka.
birashoboka ko havuga uti ngiyewe ntago bijya bimbaho ariko uzumve hari igihe uba wicaye wenyine ukumva wibutse nk'inkuru yabaye kera ugaseka nta wundi muntu muri kumwe bijya bibaho nta muntu bitabaho ubwo rero ugushekeje reka tuvuge tuti ni marayika w'Imana ariko abayoherejwe na Yezu ariko ari n'igihe wibuka inkuru ya kera ikagutera agahinda ukumva mbese ukumva usubiye inyuma waba wari uri no guseka ugahita ubihagarika ukumva kubera ko wibutse iyo nkuru ya kera yanakubabaje cyane cyangwa se mbese ikintu cyakomerekeje umutima wawe ibyo ngibyo rero naho tutabyita ngo ni shitani ariko ni nyakibi ubu bikuzanyemo kugira ngo azane ubwire mu mutima wawe umwijima mu mutima wawe nta wunduza n'umwijima rero ni sekibi nta n'unduza n'umucyo ni Yezu ibyo tubisobanukirwe neza kandi muraza gusanga buri wese bijya bimubaho koko ngewe rero kenshi Yezu ajya anganiriza akansobanurira byinshi byamberaga urujijo cyangwa se ntajyaga nibazaho ingero ni nyinshi zimwe muri zo murazisanga ku mugereka w'iyi nyandiko kuri uyu mugereka nyine w'iyi nyandiko nashyizeho byinshi Yezu yagiye amuguraho wenda nibiba ngombwa turaza kureba umwe mu mugereka hanyuma mbasomere ibyo yamuguyeho buri gihe amugura rero ambwira ko atari ibyanjye gusa ahubwo abagira ngo mbisobanure n'abavandimwe kuko nabo baba bajijwe nk'uko nanjye mba ndi mu rujijo mbere y'uko aza ansanga icyo navuga nuko iyo anganiriza kenshi ambwira kwandika ibyo ambwira kugira ngo ntazabyibagirwa cyangwa se naba ndi kwandika ibindi akambwira ngo buretse ibyo nkubwire ibyiza kurushaho kuganira na Yezu bikorerwa mu mutima iyo anganiriza mba numva nuzuye ibyishimo kandi ntashaka undi muntu wamvugisha kuko mba numva kuganira nawe binejeje cyane hari nubwo ambwira ibishekeje ngaseka rwose iyo ansobanuriye icyo yansobanuriye nuko iyo umuntu ari wenyine akibuka ibishekeje agaseka burya bari marayika murinzi w'umushekeje mu kiganiro baba bagiranye ni ukuvuga rero ko nubwo nawe cyangwa se nubwo nawe utajya kumenya ko uganirizwa n'ijuru ariko guhera ubu ubimenye nibyo nari maze kuvuga niyo haje umwijima mu mutima wawe ukumva hari ikintu kije ukaba wiyishimiye ukumva ikintu kiraje uragitekereje ukumva ubaye nk'ucika intege waba urunagurutse kubyina ukuvuga wakongera ukicara burya abari sekibi uguca intege kuganira ntibigira amasaha cyangwa ahantu kuko Yezu aba atuye mu mutima nk'uko umuntu adashobora kureka gutekereza ni nako Yezu adashobora kubura umwanya wo kukuganiriza icyo gihe kandi ibitekerezo byawe biba bitekera ibyawe ahubwo bigengwa na Yezu uguha gutekereza neza ibisobanuro yampaye rero nahangaha bigarukiye ariko ndagira ngo mbasobanurireho bavandimwe ko narababwiye ni burya gusoma igitabo no kugisobanurirwa n'uwacyanditse burya birushaho kumvikana ntabwo bihuye gusoma ni ugusoma naho gusobanurirwa ni ugusobanurirwa nyine akenshi iyo usomye aya magambo urayumva pe ariko ibisobanuro nshyiraho bituma urushaho kubyumva haleluya icyo ngamije ni ukugira ngo urusheho kurushaho Yezu rero araganira kandi mu kuganira Yezu ntagira amasaha mu minsi ishize narabivuze mvuga nti uwagirira ishyari Yezu n'umukunzi we yaba arimo kwitesha umwanya kuko Yezu avugira igihe icyo ari cyo cyose ashakiye yewe haba mu gitondo aba saa sita mbese mva waba uryamye waba wicaye mva ahantu aho ariho hose haba mu ntambara haba mu mahoro haba imvura igwa cyangwa se ari ku zuba waba ubabaye cyangwa wishimye Yezu ntareka kukubwira iyo ashaka kukuganiriza cyane cyane burya uzumve iyo ikintu cyaje tuvuge urahano bakubwiye inkuru runaka ugira uburyo yakira ukagenda uyitekerezaho uko uyitekerezaho rero burya ni Yezu uguha kubitekereza cyangwa ni sekibi biri guha kugutekereza reka mbisobanure
koko iyi ntambwe yo kuganira nk'abakundana iyi ntambwe irimo ibitekerezo by'umutima wawe bikaba bitandukanye na wa mutima nama wo ukubuza ku kintu ugiye gukora cyangwa se ukakuyobora ku kintu wenda tuvuge ku kintu washakaga gukora utse mbikore mbireke umutima nama harimo inama nyine naho hano kuba kuganira nk'abakundana ni ibitekerezo byawe noneho bitari byanze bikunze ko bibayemo inama ahubwo waba uri nko kugenda uri kureba ikintu runaka ukagenda ubitekerezaho ukavuga uti se biriya se kubera iki cyangwa se hari ikintu cyabaye wenda tuvuge ku kazi bakwandikiye ibarwa igusezerera ku kazi noneho uko uri kugenda ubitekereza ko se buriya se ni ukubera iki batekereje kunsezera ku kazi ukumva ijwi muri wowe riraje cyangwa se igitekerezo kiraje ariko buriya bararebye basanga wende igihe kitari kigeze cyo kugira ngo ukomeze ukore hariya bigira inama yo kugusezerera nta kundi byakire ehe irindi ijwi rikaza mu mutima uri ko byumva rwose uri kugenda witekerereza ngo ya ngo ariko senga ubusengo kukinga ubusengo nzabahonde ubusengo kuki abandi batabirukanye kwakuzi ko runa kushobora kuba wabikoze mbese ukaba wumva muri wowe kuri cya kibazo cyabaye hari ibitekerezo byinshi cyane ubifiteho kandi ndabivuga mugahita mwibuka namwe uburyo mujya mugendana na Yezu cyangwa na marayika w'Imana muri ubwo buryo cyangwa na sekibi kuko burya muntu agenda hagati y'imbaraga ebyiri ibumoso ni shitani iburyo ni Yezu cyangwa se ibumoso n'umwijima iburyo n'urumuri noneho rero zambaraga ukugenda uri kuganira uri kuvuga se kuko buriya byagenze gute umuntu akaguhamagara kuri telefone se buriya yatekereje ate kumpamagara hakoze ko ambwiye ngo yarambuze buriya se yambuze kuva rya uko rero kuri kugenda ubitekereza biribuze kuguha swati kurushaho kumukunda cyangwa se kuba wamuhamagara cyangwa se kurushaho kumwanga ukanajya kureye ubwo rero imbaraga z'umwijima iyo zakuganje uhita uvuga he abantu bubu buriya bayabuze uko abigenze mwihorere ndetse rekana na mbubroke ubwo imbaraga z'umwijima ziba zikurushije imbaraga iyo rero ari imbaraga z'urumuri zirakubwira ariko se buriya kuziko abantu kuko batekereza abandi abudisi runaka arankumbuye buse buriya se yantekereje ate kuko abantu benshi bari ku isi akaba yantekereje yewe nuko Imana imuha umugisha ukumva muri wowe biri kugenda biza gutyo nuko uburi kuganira na marayika w'Imana ni uburyo rero Yezu avuga ni uburyo agusanga agahugura ibitekerezo byawe ndetse akanaguha ibyishimo mu mutima ni kenshi uzajya ubona abantu mu muhanda bagenda biririmbira ukabona aranezerewe cyane ni ukuvuga ngo yifitiye Imana mu mutima haleluya iyo Mana iri mu mutima wawe rero yigaragariza n'abakureba haleluya burya reka mbabwire bavandi aho umwijima uri ntiyayoberana naho urumuri ruri ntaguhayoberana nta nubwo haba hasa umuntu ufite umucyo mu mutima agera no mu bantu agacye ukabona aracyeye rwose ukabona aho ageze rwose ukabona barishimye kewe rero Yezu Kristo aherutse kunganiza arambwira ati nukagira umubabaro mu mutima ati sinagukora ibyo wari ukeneye byose umva ni wanarengeje ku byo nari narasabye arambwira ati maze ujye uhora wiyishimiye ati nicyo kizanesha sekibi dayimoni kuri uru rugamba rw'ubuzima kuva ubwo rero nafashe prinsipe yo guhora nezerewe atari ukuvuga ngo ngiye kunezerwa byo kubyihatahata moya ibyo byishimo mba numva mbifite kandi reka mbabwire ibanga ry'ibyishimo ni ukubona icyo Yezu yagukoreye nukuri nutabasha kubona ibyo Imana yagukoreye nukuri nta munezero wagira wawe ugira utariko wawe ugira ute ku isi iri kutwereka ko ibintu byadukomeranye wanezerwa ute se ariko iyo umaze kubona ukavuga ute se kuko Yezu ngewe rero no kugira ngo nishime ndareba nkavuga se Yezu cya gihe mu minsi yashize mu cyangwa se mu bihe bishize nagendaga n'ububa ntafite no nashobora no kwema ngo umutwe uzamuke mvuga nayiwe ni wenda ndahura n'umuntu mbere ye midene ariko haleluya haleluya uyu mwami ugira kuri cyaka kwemurura haleluya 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 umva haleluya aka umva akabigenza neza ariko akabigenza neza rwose
aba yabigenje neza nuko yamara ko bigenza neza ukumva mvanigenje avuga mureke twemwe mwabavandimwe banje mureke tugende twemwe ako ne mugenda mwobo ubundi bizagenda bite se kibi ntazigera yishimira kuriho iyo wububa uburi ku mutiza umurindi ubwo rero Yezu arashaka kugira ngo umurangamire urebe ibyo akora haleluya maze ukomeze umushimire haleluya muvandimwe mugenzi ugana mwijuru mubizi shize hari umuntu wanyereje akantu kuri WhatsApp niko kayika nasekeje nabo babaza ku muntu batese bibiri urayiza ati ndayize so ugiye isoma ati nigeze kuyisoma ijambo ry'Imana so urariza ati ndariza Yezu yavuze iki kwako ngo mukunda koze ngo Yezu yaravuze ngo azabyoroshye ngo azabyoroshye ngo azabyoroshya ngo ariko ngo yanavuze ngo muhumure ngo ngo ndi kumwe namwe mwa bintu mwe muzakomeza mbarinde noneho narasetse kuko navuze ariko si Yezu yavuze ngo mwabyana mwe cyangwa mwa bintu mwe ariko uko nabibonaga nyine muri ako ka video ko ari nk'uburyo bwo kwerekana uburyo Yezu yabivuze kibyeyi atwishimiye ntabwo ari mwa bintu mwe byo kudutuka ahubwo ari nko kuvuga ngo mwabyana byanjye mwe nkunda niko nabyumvise ubwo rero Yezu aradukunda kurya tuganiriza nyine avuga ati ariko igirayo kwacana we uducyara twaryaga tuganira ubu ntabwo hewe ibyo biparusenye bitera ariko wakinuwe twajyaga tubivuga ariko utagamirije kumutuka ahubwo ari nk'uburyo bwo kumusabanira ubu rero si impamya ko tutanaturana cyabishoboye se nta mwanya wabona umwanya se wo kuvuga ngo wakinuwe wabubona he n'abantu bo rero ubwo abantu bakambije agahanga umuntu umubwira gutyo agahita arantutse ariko kuganira byajyaga bibaho reka tugaruke ku byo twavugaga rero nababwiraga yuko nyagasani Yezu atuganiriza akaganiriza imitima yacu mu minsi ishize rero maze kubwira tujye uhora wiyishimiye ntiyavuze ni koko nzajya niyishimira noneho mperutse kwinjira ahantu mu iduka ndagenda nkinjira ku muryango ntimwiriwe bose barahindukira batekereje mbese ko ari ngo wamukiriye usanzwe yisangaho cyangwa hari ari nyir'iduka winjiye ni njyewe nareje kugura ibintu binibi kandi banserivye mbere y'abandi bose kubera ko n'abandi bakiriya bari bahari babaye nk'abigira ku ruhande rwose baravuga mbese ni nko kuvuga bati uyu muntu arasanzwe aramenyere abakozi nabo wabonaga batari kubyumva mbese ubona abantu bose byabakanze kubera iki iyi si muri iyi minsi turwaye ikintu kitwa kwihugiraho kwihugiraho waca ubwo n'amatelefone asigaye yarabyoroshye cyane kugira ngo twihugireho ugende uri kuri telefone niba wicaye ahantu uri kuri telefone mu moto kuri kuri telefone niba ugiye ahantu bakakubwira bati ba wihanganye gato utegerezure kuri kuri telefone nta mwanya umuntu akibona wo kuba yavugana n'abandi ariko iyo weretse abantu urugwiro mutima mwiza ubona ko abantu baba babikeneye pe ubona ko abantu baba babikeneye reka rero ngaruka ku kiganiro cyacu mu by'ukuri ijwi ry'Imana iyo rituye muri wowe nibyo navugaga n'umwijima n'umucyo biratandukanye iyo iryo jwi ry'Imana rituye muri wowe nuko urugaragara nk'umuntu ufite umucyo koko ariko siko Yezu yatubwiye ati bana banje muri umunyu w'isi muri urumuri rw'isi bavandimwe nitugenda dukambije agahanga ubwo murashaka kumbwira ngo bariya bantu bababaye bazahuzwa nandi turagenda dukambije agahanga ibintu byadukomeranye kandi igihe rwose sinshaka kuvuga umuntu yanagusuhuza ukaceceka Merutse guhura nabo n'umuntu muri esikariye yarazamukaga nanjye mpanuka noneho ndamubwira nimwiriwe numva ntabwo anyikirije ndamubwira numva ntihagarara nkubaze arahagarara niko ngusuhuza ukanyihorera nubwo ngusabye wagira icyuma koko ni nk'ubu nshoje nje gufunguza yarasetse ndavuga nibyibuze urasetse reka rero mbabwire bavandi abantu bafite abantu barijimye abantu barijimye ni ukuri twe dukwiriye kubashyira urumuri ariko gutwara urumuri nibibwira ngo biranoroshye muri iyi si y'umwijima hari nawe urujyana wenda bakarwanga ariko uba warujyanye warangije inshingano yawe ukabasuhuza bakakwihorera ukikomereza nibakwihorera hari icyo uri buhombe mwiriwe bakicicikira mwaramutse shwi nuko ariko ukikomereza ntibikureba wowe warangije inshingano yo gusuhuza uri kubiba rero ikiri mu mutima wawe kandi icyo kiri mu mutima wawe cyaturutse hehe kuri rya jwi rya wa wundi ugukunda waje akakuganiriza ukagenda uganira nawe ntakubwira ibiguca intege ahubwo akagenda kubwira ibikubaka
nuko warangiza ukavuga uti yoshimirwa nyagasani Yezu ariko uzi ko nkunda koko cyangwa se kugenda uganira nk'abakundana nabyo tubishyiremo burya nakuriye munafata ishapure cyangwa se ufite isengesho ariko buriya rero kugenda usenga mu bundi buryo biragora ariko ishapure biroroha kugenda wisengera buryo uri kuganira nawe nk'abakundana uburi kwanga kurangarira ibyo uri kubona ahubwo uvuga uti mfite umukunzi mu ijuru utagaragarira amaso ariko reka ngende niganirira nawe n'ukuganira nk'abakundana rero haleluya abakundana rero impamvu Yezu yambwiye kuganira nk'abakundana yambwiye ko iki kiganiro kiba kigamije kukuzanira umucyo muri wowe n'ibyishimo kuko abakundana ntago babwirana amagambo mabi ntago Yezu azagwa kubwire ngumva rero wagicucuwe ngo nkubwire ngo ibyo ukora byose ngo ndabibona ngo reba ngo ejo bundi ngo ibi binini nibi wakoze ngo ibi byaha ngo maze kubigwiza ngo none ngo ngewe ngo ndumva maze no kukurakarira oya ntabwo ari Yezu rwose ntago azaza gutya kubwira gutyo aza kuganiriza nk'abakundana ngewe rero iyo mbivuga ndabyumva kubera ko nzi ko bibaho gusa wenda ko bisobanura rimwe na rimwe ngasanga biragoye ariko bibaho twongere twibukiranye ko uburyo Yezu avuga ashobora kubukoresha bwose ku muntu umwe cyangwa se bwinshi ku muntu umwe kimwe nuko ashobora gufata bumwe muri ubu bwose ndi kuvuga akaba ari bwagira ubwawe nawe rero impamvu mbivuga no kugira ngo buri wese yumve uburyo yajyaga aganira n'Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabimenye njyewe rero icyo ndi gusobanura nuko muri bwinshi yabwiye njye yagiye anyereka uburyo yagiye nyina nkoresha anganiriza narababwiye mu minsi ishize iki gitabo nyandika nacyanditse mu buryo bwa dicte niba abantu bazi dicte icyo ari cyo ariko ya dicte yanjye ntabwo njye wa dicte nasinziriye wenda cyangwa se ari mbese hari ababonekerwa babaho rwose barahari za temoignage zirahari Imana igenderera nijoro ikazi kamubwira ngo fata urupapuro n'ikaramu wandike akandi kukagira ngo mbese yarari kwitara ku rumuri njyewe rero ntabwo yigeze insanga mu buryo bwa nijoro ndavuga muri iki kiganiro ngo imbwire ngo igitabo uzandika rero ngo andika gutya na gutya oya araza akansanga mu kazi kambwira ati rero uyu munsi ndashaka ko dutangira kwandika igitabo ngiye nta kibazo nicara ari imbere y'imashini nkumva ni nk'umuntu uri kumbwira ngo andika titre n'iyi ngiyi hanyuma nyuma y'iyo titre harakurikiraho ibi n'ibi hanyuma rero gutya na gutya biba ari byinshi rero byisukiranya iyo birangiye rero ubwo nibwo ambwira ati noneho tugiye gukosora tugenda buhoro kuko aba yampaye le grande ligne noneho cyangwa le titre noneho tukaba tugiye kugenda buhoro mbese muri make ibintu by'ijuru ntago njyewe nabasha kubisobanura mu buryo bwa kimuntu ariko ndagira ngo mbabwire ngo ijuru riratwegereye pe mu buryo rero Yezu Kristu yagiye anganiriza muri ubu buryo hari igihe aza akansobanurira nk'ikintu ntajya ngasobanukirwa nababwiye ko mbere y'uko mbonekera najyaga ngira ibibazo byinshi bijyanye n'ijambo ry'Imana nkumva ndashaka kubaza ariko nkumva ntawe mfite nabaza Yezu aza ansanga rero yaraje arabisobanura byose uko nari mbifitemo nk'ibibazo numva ngenda nsobanukirwa ubwo rero hari ukuntu aza akambwira atari ko ati buriya ugitekereza impamvu biriya bintu bivugitse gutya ntoya ntabwo njya mbitekereza ati rero impamvu ni iyi ngiyi niyo mwabona biba mbese sinzi uko nabisobanura ni nk'akantu gatoya ashyiraho noneho kumva usobanukiwe ibintu byinshi cyane ku buryo njyewe nshobora kubikubwira cyangwa se nshobora no kubyandika nkaba nakwandika amapaje n'amapaje kandi yabimbwiye navuga ngo mu isegonda rimwe ntabwo rero ibi bintu ntabwo ari ibintu navuga ngo umuntu yakwihangishaho kuganira nk'abakundana hari igihe wabyitiranya no gutekereza bisanzwe kuko umuntu ukuganira bibaho no gutekereza bibaho ushobora kuba uri kwibaza utese bitandukaniye hehe bihurira hehe kandi bigatandukanira hehe mu kanya gatoya rero tugiye kubitandukanya umenye ko ubutaha Yezu naza akakuganiza ujye umenya ko ari we cyangwa se n'ubu uri mu ntekerezo zawe bwite nabwo ujye umenya ko uri gutekereza
Dutandukanye rero uburyo Yezu agusanga akakubwira mu bitekerezo n'uburyo wowe wenyine witekerereza. Bitandukanye hakantu gato gato cyane. Ibitekerezo byo bihora ari ibitekerezo. Ariko uburyo Yezu agiye kubikuvugishirizamo no uburyo ari buze kubishyira ku murongo. No kuvuga rero ngo ikintu ugomba kumenya ari nacyo nahereyeho mvuga munagaze hagati y'imbaraga ebyiri. Muntu we wenyine na navuga ngo nta mbaraga yifitemo. Ahubwo imbaraga azihabwa n'izo mbaraga zindi zimuri ruhande. Iyo rero imbaraga za shitani zamaze kuba nyinshi muri wowe, niho hahandi usanga umuntu ari mubi, afite ibitekerezo bibi, afite ibigambo bibi, ahagurukira kujya guteranya abantu ugasanga nta kintu kiza kimuvaho. Iyi mbaraga nziza rero arizo za Yezu nyine zabaye nyinshi muri wa muntu. Wa muntu agira ibitekerezo byiza ugasanga aho habaye amakimbirane arashaka kuzana amahoro, yabona n'abantu bari gushaka kuvugana n'aba kumva ntabwo mbese akumva ntabwo ari ngombwa ko bamuhamagara ngo ngwino twunge, ahubwo akumva afite iyo nshingano yo kubunga. Ndizera ko ibyo ndi kuvuga muri kubyumva kandi mugahita mwibuka n'ingero z'ibyo bintu. Yezu rero uburyo dusanga mu bitekerezo no uburyo aza akagusanga wowe urahangaha, ariko wenda nta kindi kintu kidasanzwe ari gutekereza, noneho agatangira kukwigisha hereye ku byo uri kubona cyangwa se ku byo uri gutekereza, mbese akagusanga mu bitekerezo byawe bisanzwe noneho akajya akugorora. Ndahatanga urugero. Hari ingero z'ibyo ngiyewe nagiye mbona ngiye ku giti cyanjye zigihe uburi mu bitekerezo bisanzwe bitarimo icyaha bitarimo nibona kuvuga ngo ni ikiza kigana mu ijuru uri hagati mbese hagati pe ibyo bihe bijya bibaho. Reka tuvuge, reka ntange urugero runjemo nonaha, tuvuge uri ku kazi, noneho muri ka kazi wowe uri mu kazi uri kureba ukuntu akazi kagenda neza, mbese uri ku kazi ukaba uri gutegereza uti rero wenda ndi gukora umushinga wo kujya wenda kuzana amazi cyangwa se kuhira imyaka, reka ari byo mfata urugero kuhira imyaka. Iyi myaka tuzayuhiza amazi tuzavana hanaha, aya mazi azajya aturuka hariya, tuzazana impombo, tuzazana, urumva mu by'ukuri ibyo bintu nta hantu bihuriye n'ijuru na naho bihuriye n'umwijima, mbese si umucyo si n'umwijima ariko si bibi, munyumve neza. Ni ukuvuga ngo nta mbaraga za shitani ziri muri uwo mushinga uri gukora, kuko uri kuvuga uti iki ngiki nikimara kugenda gutya tuzagira gutya, yewe nta n'ijuru wenda sa ntandika mvuge ni nta n'imbaraga z'ijuru zirimo cyane, kuko ntabwo uri kuvuga ngo ibingibi rero ngo nimara kubikora ngo Imana izahabwa icyubahiro. Oya, iyo turi gukorera ijuru ni ukuvuga ngo ndakora iki ariko ngamije kugera kuri kiriya. Icyo rero turi buze kureba ngamije nicyo kiri buze kuduha inzira y'ibitekerezo. Ngamije kugera kuki? Ni ukuvuga ngo njyewe ndi umukozi muri minisiteri y'iyi, ndi umukozi ananaha, izi ni inshingano zanjye mu kazi nshinzwe, izi ni inshingano zanjye burya. Nka uretse ko wenda navuga ngo Imana irimo kubera ko wenda uba uri mu kazi mu nshingano, ariko nta kintu uri gukora ndi buze kuvugane nta kintu uri gukora kidasanzwe. Reka mbyite gutyo. Kimwe no mu kibi nta kintu uri gutekereza kidasanzwe. Mbese muri make wibereyemo hagati aho ngaho, wibereye mu kazi kawe, uri kureba inshingano zawe, uri kureba ukavuga uti ibi ngibi rero nimbikora gutya bikazagenda gutya, byanze bikunze umusaruro uziyongera, bityo toni aho kugura 100,000 izajya igura 70,000, ibi ngibi rero ubu mwaka ukurikiyeho tuzagenda tugira. Mbese urumva ko wibereye hehe? Wibereye mu buzima bwawe busanzwe. Ndizera ko tugerageze kugenda tubyumva buhoro kugira ngo ndayivuga buhoro kugira ngo tubyumve neza. Ndavuga ngo hari ibitekerezo by'ubuzima bwawe busanzwe. Umugore arabyutse atangiye akazi ko mu rugo kagenda ukajya gukubura, uko kubura rero katekereza uti nimara gukubura ndahita njya kuhagira abana, nimara kuhagira abana hari n'imyenda ngomba kumesa. Mu by'ukuri uri mu buzima busanzwe, ntabwo uri gusingiza Imana,
nta nubwo uri gusingiza shitani wibereye mu buzima bwawe busanzwe ibyo bintu bijya bibaho rero ku mwana mutoya ugasanga umwana yibereye aho yibereye mutwe nk'abana ubwo ndavuga mu buryo Imana itubona noneho hari igihe bya bindi rero nari gutekereza by'ubuzima busanzwe ndizera ko iby'ubuzima busanzwe turi kubyumva noneho hari igihe bya bindi by'ubuzima busanzwe rero se kibi byivangamo ikazi kakubwira ngo ariko ngo nubwo uri gukubura wibuke ko hari abandi bakubuye aha ngaha ariko si bugu gusakomeza ukubure kugeza ryari noneho kumva utangiye kunanirwa kavuga ko si uko ko wamugani none azahora kubura ariko ibi byo harya bizarangira ryari urumva ko se kibi yinjiriye muri bya bindi by'ubuzima busanzwe atangiye kugushuka agatangira no kukwereka ariko se ubundi ariko mada ubyo kukubura wabuze harya abakozi abakozi se bakora iki buriye ariko se umugabo wawe yakuriye n'ibihumbi bitanu kuko byakuzana n'akana kavuye mu cyaro ngo nawe ngo akajye kakubura aha nyamara uyu mugabo ntabwo agukunda ukumva utangiye kubitekereza nk'ako si kuko nk'akunga ubu koko ariko se ngo iyi mirimo yo muri uru rugo ubundi imirimo ubwayo si ikibazo ahubwo ikibazo ni uburyo ugiye kuyiyumvamo wowe ndizera ko turi kugenda tubyumva abavandimwe noneho rero tujye mu ruhande rw'imana rero uburyo Yezu dusanga muri bya bindi n'uburyo shitani dusanga uburyo Yezu dusanga buri buze kujya bujya kuringana n'uburyo shitani dusanga kuko Yezu dusanga mu buryo bumwe shitani nayo ikaza mu bundi buryo itujyana mu kibi Yezu watujyana mu cyiza niho bitandukanira ndakuvuga rero kuri ya ntego ngamije ni iyihe ndi gukora aka kazi wenda ndi kureba uburyo tuzuhira imyaka noneho ijwi rikaza rikambwira ngo ariko rero ngo numara kuhira imyaka ikera neza buriya n'abariya bakene basabiriza bazagenda bagabanuka ukavuga utari kuko nibyo kugira ngo abariya bakene abariya abantu basabiriza cyangwa se kugira ngo abantu babone icyo kurya gihagije byibuze yaba byagendaga gutya ukumva mbese hari n'akantu warenza ku byo wagombaga gukora kugira ngo wa mukene azatabarwe urumva rero ko mu by'ukuri harimo akandi kantu kabaye intego target iyo target rero niyo iri buze gutuma Yezu yasanze muri bya bindi akabinkoresherezamo kugira ngo yiheshe ikuzo aho ngaho ndizera ko muri kuhumva iki kiganiro mu gisobanukirwe neza ni ukuvuga ngo hari ubuzima bwanjye busanzwe ubu buzima bwanjye busanzwe bushamikiyeho ibintu bibiri kimwe ni icyiza ikindi ni ikibi icyiza rero ni cyo Yezu ansangamo n'inzira Yezu aca ansanga mu bitekerezo byanjye akanganiriza akambwira ati ariko urabizi ubundi reba ubu ngubu buriya rero nubwo uri gukubura imbuga buriya ujya ushima hari abantu batagira naho bakubura hari abantu nk'ajya bimbwira wenda ndi gutanga ingero njyewe akajya ambwira ati rero ujya utekereza ko byibuze wowe usohoka ukandagira ku butaka abantu baba mu mahanga abenshi bari mu bihugu byateye imbere gukandagira ku butaka bakandagira bari kugenda mu muhanda bari kujya mu kazi ariko kuvuga ngo wasohoka mu nzu yawe ujya ku butaka bidashoboka kubera ko batuye mu ma etage noneho Yezu akambwira ati rero ujya ushima Imana buriya nabyo ni byiza kuba waragisezeranyijwe kandi isezerano rigasohora nawe kuzi ko ari byo koko ubwo uri kumva mu by'ukuri Yezu yasanze muri bwa buzima busanzwe yasanze wenda ndi kumesa akambwira atari uyu mwenda uriwe kuko n'uyu mwenda wawuguze ntabwo ari uyu mwenda nawe uguze yangahera uyu mwenda ndibuka ko nawe uguze ahanaha ugahita wibuka inzira uko byagenze ko avuga uti yo shimwa Yezu usikwiye uyu mwenda koko donc bihereye kuri cya kendo uri gukora hakabaho igisingizo tizera ko turi kubyumva nguko uko Yezu rero adusanga mu ntekerezo zacu cyangwa se akatuganiriza nk'abakundana arabikora kenshi rero kandi nawe uzabyumva waba uri kureba nk'ifoto y'umwana wawe ukavuga uti shimwa Yezu wampaye abana beza hakuzi ko kwa runaka burya nabonye rwose nubwo ari beza ko ntabwo utwana twabo dusa n'utwanjye shimwa Yezu iyo utagamije kuba wavuga ngo abantu none ngo baragapfa oya ahubwo uvuga uti mbe Imana we uko ni Imana ari nziza yampaye utwana twiza kera rero natekerezaga ko ntazaba umubyeyi none narabyaye urumva ko mu by'ukuri wahereye kuri cya kintu cy'ubuzima buzatwenda uri gutera imyenda y'abantu uri kuyitunganya uri mu kabati k'imyenda y'abantu uri kuyitunganya ukayavuga uti Yezu shimwa ni ukuri kera ni buto najyaga ntekereza ngo kose buri uyu mubyeyi yumva ameze ati none nanjye narabyaye urumva ko kuri bwa buzima busanzwe hajeho noneho igisingizo
kuko hari umuntu uzigira muri ubwo buzima busanzwe ajyemo avuga ati nimara kuzinga imyenda y'abana ndahita njya kugira gutya ndagenda se nduhuke ndyame kugira ngo mbese akaba afite gahunda imeze gutyo noneho muri kwa kuzinga imyenda y'abana akaba ari kwitekereza ya amadeni yo kwa runaka ariko kwa runaka nabo nabujya busabaturanye beza ariko siko gutyo ibyo bitekerezo bizaza uri muri cyagikorwa burya Yeza bigusangamo akaza akakuganiza nkuko shitani igi bigusangamo ikagutesha umutwe ikakubuza umurongo mbese ukaba mubi ndizera ko musobanukiwe uburyo Yezu atusanga akatuganiriza nk'abakundana hanyuma ubutaha mu kiganiro gitaha tuzatanga ingero kugira ngo buri wese agerageze kubyumva neza Reka rero dusoze ikiganiro cy'uyu munsi tuvuga tuti buri wese yihate kugira ibitekerezo byiza hari igihe uburi no kurwana n'intekerezo mbi ukazirwanya ukazirwanya ariko zikanga zikakuzaho burya pardon zirya ntekerezo zitsindwa n'isengesho kewe rwose bijya bimbaho iyo numvise nk'ikintu kibi kije mu mutima wanjye nkumva kirashaka kuza nubwire akazi ko bari abantu babashuje bakanakwihorera nakazi kabo ndakuramutsa Maria ujine morana n'Imana ujye uhita uyitera ko kanya kubera ko yandakuramutsa Maria ikubera nk'umuti uri mu gukora icyo kintu buri shetani bayaje ikarunguruka ngo irebe kwiribuze kwinjira mu mutima wawe ikakubwira nibindi kandi iyo wayemereye irazi gatangira ewe ntago bakwikirije abantu rero buri abakunda ibintu by'amoko ubwo kabugeze mu moko warebe kwingwa buri ngo ngo buri ariko ngo siko ngo nubushize ngo nabashuje niba ngo nibanyikirize ngo buri ngo bari abantu ngo bashobora kuba bifitemo amacakubiri ugatangira kugera aho ngaho hose kandi wenda abo bantu batabifite ubwo kugenda ubyinjiramo rero niko butaha nubaca utazongera kubasuhuza kubera ko basuhuza niba kwikirize urumva hose ikibiri ko kujyana ubwo rero yitangiye ako bari abantu ngo babashuje ngo bakakwihorera na kazi kabo icyo nagombaga gukora ni inshingano yanjye ndakuramutsa Maria ujine muwarana n'Imana wayibuze abagore bose umugisha na Yezu umwana byarasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina wakumva ryajwi rigikomeza ugatera indi nabwo uzarangiza eshatu cyagitekerezo kikikurimo ibyo ngibyo rwose uwo muti narawivugutiye nanjye ari singe wivugutiye n'ibikira Maria wumvugutiye amaze kumvugutiye ndawuhaye abantu benshi abantu bari mu rugendo rugana ubutungane uwo muti nimuwufate mu bugiro wanyu muzambwira uko muzumva ibintu byarahindutse kuri mwebwe numva ngo se kibi ibituri hafi ishaka kugenda itwoshyoshye twoshyoshya uyitsindisha rero iryo sengesho ene sengesho rikomeye ndakuramutsa Maria ni muri kinishe ni sengesho rikomeye ngewe mu minsi ishize shitani yaraje ashaka ku ndayibona ishaka kungirira nabi ndavuga nti mva nago wowe ushaka kunera ubwo bice ijambo ryo sinyigira ubwo bwa abadayimoni icya kabiri mfite intwari ntaretsa imva intwari iragukubita se kibi dayimoni ni mfite intwaro yitwa ndakuramutsa Maria ndayigukubita mfata mbona nkabona ndakuramutsa Maria yabaye nk'umunyururu ndakuramutsa Maria nyikubita nyikubita nkavuga ndakuramutsa Maria nkashyiraho niyindi niyindi ukabona shitani kugenda icika intege kugera ubwo yikubise hasi ibyo ngibyo ngewe ndabibabwira nk'umuti nahawe kugira ngo unkize yakamere ndwane na ya kamere si ukuvuga ngo nageze ngo mwijire ubu ndi umumarayika ariko kamere mfite ifuni igenda yicoca yashaka kuzamuka ndakuramutsa Maria ibiri hafi yanjye cyane nkahita ntera ndakuramutsa Maria cyangwa se ukiririmbira akaririmbo k'Imana cyangwa mbese ukareba amagambo meza y'Imana uhita uvuga ko kanya mbese ukumva biraje gusa amagambo y'Imana cyangwa indirimbo hari ubwo idahitiza ariko ndakuramutsa Maria yirihuta njye nyibahayeho umuti bagenzi tugana mu ijuru Ni wumva umuntu araje ngo noneho ngo abana bawe ngo batsinzwe ngo mu ishuri batsinzwe ubu giye gutangira kubitekereza ukuntu batsindwa kose mana ntako mba nagize iminyeri fa mba nayisabirije nagiye kuyihingira ariko aba bana baranze bakabibigo ry'ikoko ariko si binibiki ugiye wiherera wivugiye ndakuramutsa Mari imwe uvuga uti bikira Mari ndabaguhaye irika reka mbabwire bavandi ibi bintu turimo nge namaze kubona ko nta bushobozi na buke twifitiye uretse Imana idushoboze nta nabuke pe nta nabuke nta nabuke nta nabuke Imana ni idushoboze niduha Imana byose rero byose izabikorera kwiyubahisha tugira amahoro ya Kristo bavandimwe kandi dukomeze tunezezwe nuko Imana mu ijuru ituzi iturinze kandi twitayeho ku
Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.